Turabasuhuje inshuti mukuri ibiganiro bya Radio Rwanda muri uyu mwanya, turabasuhuje inshuti mukuri ibiganiro bya televiziyo y'u Rwanda muri uyu mwanya. Ndi Barore Cleophas. Mumaze kubimenyera ko aya ari amasaha twageneye ibikorwa by'abakandida mu kwiyamamaza no kwamamazwa, kandi muri iki kiganiro tukagenda tugaruka ku nsanganyamatsiko zinyuranye ziri mu migabo n'imigambi by'abakandida ku bijyanye n'iyi manda y'imyaka 7 barimo guhatanira. Twibutsa abakandida barimo guhatana baribo ni Paul Kagame w'umuryango FPR Inkotanyi, uyu munsi ari mu karere ka Kirehe ariyamamariza no muri Ngoma ndetse no mu karere ka Rwamagana. Ni umukandida Philippe Mpayimana wigenga, uyu munsi ariyamamaza mu mujyi wa Kigali. Ni n'umukandida wa Green Party Habineza Frank uri mu ntara y'Amajyepfo mu karere ka Nyaruguru n'akarere ka Huye. Tugiye kugaruka ku migabo n'imigambi byabo bakandida ku ngingo yitwa ubumwe n'ubwiyunge bw'abanyarwanda. Shuti mukurikira Radio Rwanda na televiziyo y'u Rwanda, umwe n'ubwiyunge bw'abanyarwanda bwakomwe mu nkokora uhereye mu myaka, ntabwo turugarukiye muri ayo mateka, ariko nyuma yaho igihugu kibohorewe mu mwaka 1994 ingingo y'ubumwe n'ubwiyunge bw'abanyarwanda yagarutsweho, yakozweho ibitari bike, ku buryo uyu munsi iyo dusomye icyegeranyo kumwe n'ubwiyunge cyangwa Rwanda Reconciliation Barometer cy'umwaka wa 2015 dusangamo ko muri rusange umwe n'ubwiyunge bw'abanyarwanda bwazamutse bukava kuri 82% mu mwaka wa 2010, ubwo nanone hari hakozwe icyo cyegeranyo, bugera kuri 92% mu mwaka wa 2016. Abakandida rero bafite bose uko ari batatu icyo bavuga kuri ingingo y'ubumwe n'ubwiyunge. Tugiye kubigarukaho muri iki kiganiro, ntimujye kure. Dufite n'abashyitsi n'abatumirwa bagiye kudufasha gusesengura, kumva ibyakozwe, ariko cyane cyane tuganisha kuvuga ngo ugiye kuyobora u Rwanda mu myaka 7 iri imbere tumutegerejeho iki mu bijyanye no kubungabunga iryo hame shingiro rikomeye riri mu itegeko nshinga ry'ubumwe n'ubwiyunge. Ntimujye kure rero, ni mukanya. Murakoze rero abo turi kumwe kuri Radio Rwanda, murakoze abo turi kumwe kuri televiziyo y'u Rwanda. Nari mbabwiye kandi ndacyabikomeyeho ko dufite abatumirwa muri iki kiganiro. Abo batumirwa n'abanyamuryango b'umuryango Unity Club Intwara Rumuri, n'abayahoze ari abayobozi n'abakiri mu buyobozi baharanira byihariye kwimakaza ubumwe n'ubwiyunge bw'abanyarwanda, biyemeje kuba intwara rumuri muri iyo ngingo, muri iyo ngeri y'ubuzima bw'igihugu. Turi kumwe na Honorable Anita Asimwe, umunyamuryango wa Unity Club. Ikaze muri iki kiganiro. Murakoze Cleophas. Turi kumwe na Ambassador Joseph Habineza, abasportif bakunda kwita Jo. Ikaze mu kiganiro. Murakoze cyane. Murakoze kuba mwitabiriye ubu butumirwa, nk'uko kandi mumaze kubimenyera muri iki kiganiro twakira bagenzi bacu bari hirya no hino, abakandida bagiye bakatubwira uko byifashe, bakatubwira ubutumwa abakandida bagejeje kubitabiriye ibi bikorwa byo kwiyamamaza no kwamamazwa. Nibidukundira mu mwanya turaza guhamagara bagenzi bacu batubwire uko byifashe. Tutarabakira rero, nagira ngo abatumirwa turi kumwe tutagiye mu bijyanye n'ibyegeranyo, mu kanya nari mvuze icyitwa Rwanda Reconciliation Barometer gifite imibare igenda ibigaragaza. Ku bwanyu iyo murebye akazi kakozwe mu bijyanye no kongera kubanisha abanyarwanda, icyo twita ubumwe n'ubwiyunge, uyu munsi mu gahakaye gaciro, Anita? Ku bijyanye n'ubumwe n'ubwiyunge, iyo
ngiye kuvuga ku bumwe n'ubwiyunge nekereza impamvu tubivuga. Nk'uko mwari mubivuze, ntabwo dusubira mu mateka ya kino gihugu, amateka yatugoye, amateka yatubabaje, ariko impamvu tuvuga ubumwe n'ubwiyunge ni ukubera ayo mateka. Rero biba ngombwa yuko tuyibuka, tukayaganira, abanyarwanda twese tukayumva kimwe. Ibimaze gukorwa niyo ndebye cyane cyane Unity Club, umuryango w'abari muri guverinoma n'abahoze muri guverinoma ndetse n'abo bashakanye. Hari ibintu byinshi bamaze gukora n'inzego zitandukanye, cyane cyane komisiyo y'igihugu ishinzwe ubumwe n'ubwiyunge bimaze gukorwa. Ni ibintu bishimishije cyane, aho ubu nk'abanyarwanda tureba ubunyarwanda bwacu akaba aribwo dushira imbere, kubera ko ari inkingi ikomeye kugira ngo dushobore kuzashobora gukomeza gutera imbere, ari byo tumaze kugeraho uno munsi ndetse n'ibyo tuzageraho mu myaka iri imbere. Urakoze cyane. Uti ingingo y'ubumwe n'ubwiyunge nyivugaho mbanza kureba igituma tunavuga ubumwe n'ubwiyunge. Ambasada Joseph Habineza, akazi kakozwe, appreciation yanyu? Kuko Madame Anita yarabivuze, ubumwe n'ubwiyunge kugira ngo umuntu abwapresiye neza, kugira ngo tubimenye neza, tubikunde cyangwa tunabyishimire, nuko aho twavuye. Ntabwo dushobora kubivuga tutavuye ibyo twavuye. Nkurikije rero ntangire ku kigero cya Unity Club, ariryo shyirahamwe ririmo abahoze ari abaminisitire n'abo bashakanye. Ni ukubabwira amateka yayo. Yatangiye muri 1996. 1996 uri mukuru n'abandi batwumva cyangwa tureba abenshi cyangwa n'abatari bariho barabyumvise, igihugu cyakiri mu bintu bikomeye. Tugiye muri jenoside yakorewe abatutsi, intambara, abantu benshi barahunze, abandi bavuye hanze ntibaza u Rwanda, ugafata abaminisitiri ukabahuza hamwe, bavuye mu mashyaka atandukanye, harimo n'abarwanyi. Kubera ko urumva hari abahoze muri guverinoma ya kera bari bagarutse batakoze jenoside ariko bakajya muri guverinoma, hari abari bavuye hanze bakaza, indimi abenshi twese duhure ku Kinyarwanda, ariko nta bataracyumvaga neza, batarakivugaga neza, bamwe bavuga Icyongereza, abandi bavuga Igifaransa, ukabashyira hamwe. Icyo gihe n'abari nawe ugomba kuba warakoraga muri RBA, icyo gihe yari radiyo y'u Rwanda cyangwa iki, muri Renfort, uri ku mushahara mwabonaga, nta mushahara, twahereye ku bigori, n'ibigori n'umuceri n'amavuta. So rero mukaya muri kabineti nama ya ministre, ukagira iyo stress mwiriwemo, hanyuma ugataha mu rugo, ubonaga hari klima mbi cyane. None rero nyakubahwa Jeannette Kagame, icyo gihe yari madame wa vice president, ubu perezida wacu Perezida Kagame arareba ati reka dufashe abagabo bacu kunga no kugira ngo twongere tugarure ubunyarwanda abantu babe hamwe. Ibyo rero urebye mu Gifaransa bita parcours cyangwa urwo rugendo rurerure mu myaka 21 ukabona aho tugeze ubu ngubu, buriya abantu benshi bagomba kuvuga ngo chapeau, kuvanamo ingofero ukavuga ati iki ni igikorwa cyiza cyane. Rero twageze kure, kandi ikindi cyiza, abantu n'ubwo tumaze iminsi tujya mu turere kugira ngo tubafashe gutangiza amashyirahamwe y'ubumwe n'ubwiyunge, nuko once a leader always a leader. Kuvuga ngo nubwo utakiri minisitiri, sinkiri minisitiri, ariko ntabwo navuye muri Unity Club ngirimo kugeza mpfuye, niyo napfa madamu wanjye akasigara azayigumamo. Ni munyemerere tunyarukire mu karere ka Kirehe, aho umukandida w'umuryango FPR Inkotanyi Paul Kagame agiye kwiyamamariza. Mugenzi wacu Jean Pierre Kagabo niwe wakurikiranye icyo gikorwa, turagira ngo tumuhe umwanya atubwire uko ibintu byifashe. Murakoze cyane kutwakira ngaha Ikirehe mu burasirazuba bw'u Rwanda, ahategerejwe umukandida wa FPR Inkotanyi nyakubahwa Paul Kagame. Ni ku kibuga kinini cyane kiri aho bita Inyakarambi nyine mu karere ka Kirehe, hafi y'ibiro by'akarere. Abaturage ibihumbi n'ibihumbi bageze aha ngaha bategereje kwakira nyakubahwa Paul Kagame, uwo bavuga ko bafitanye igihango gikomeye cyane. Abaturage bari aha ngaha rero bakaba baje bambaye ibirango bitandukanye by'umuryango FPR Inkotanyi, bamwe bagiye bafite ibya
ibyapa byanditseho ngo turagushyigikiye tuza gutora abaturutse mu mirenge no mu tugari dutandukanye. Hari n'aya mitwe ya politike itandukanye yishyize hamwe ishyigikira umuryango FPR Inkotanyi. Uko bimeze ahangaha rero hari n'abahanzi babandi bita abasitari batandukanye bari ahangaha barimo basusurutsa imbaga iri ahangaha. Mbese urabona yuko abaturage babukereye ku buryo bafite amatsiko nyine yo kwakira nyakubahwa Paul Kagame uwo bakomeje kwita intore izirusha intambwe cyangwa se rudasumbwa. Ahangaha rero hari na screen nini cyane ku buryo umuntu wese aho yaba yicaye bitewe n'imiterere y'iki kibuga abasha gukurikira akareba ibibera ahangaha. Ni ikibuga kinini mu by'ukuri kinini cyane ku buryo abari ahangaha bashobora no kwisanzura, ariko nyine kugira ngo ubafotore ubarebe wenda nibyo bigoyeho gatoya bitewe n'imiterere yaho, ariko izo ekara zihari nini, izo screen nini zihari zirabafasha kubasha gukurikira ibibera ahangaha. Twagiye tuganira nabo rero bakatubwira bati Paul Kagame dufitanye nawe igihango. Hari uwambwiye ati naranyazwe ndi muri Tanzania ngeze mu Rwanda aranshumbusha, abandi barambwira bati adushajishije neza binyuze muri gahunda ya VP, abandi bati ntabwo twize amashuri yego hambaye kubera amateka twagize, ariko ubwenge bwarafungutse ubu turakora ibikorwa bitandukanye byabashije kuduteza imbere. Hano rero muri Kirehe mu by'ukuri ni akarere wavuga ku buhinzi n'ubworozi, hakaba hari ubuhinzi nk'ubuhinzi bw'ikawa, hari ubuhinzi bw'ibigori, hari n'iya gahunda zo guhinga umuceri no kuhira byagiye bifata intera ahangaha. Amashanyarazi yarahageze mu mirenge itandukanye igize aka karere. Ibyo rero abaturage barabyishimira bakavuga bati ibi ni byiza cyane, nibyo dushimira nyakubahwa Paul Kagame. Ubwo rero muri makeya, mu masaha makeya cyangwa mu gihe gitoya ategerejwe ahangaha kugira ngo ababwire ijambo rikomeye ry'uyu munsi rinajyanye na gahunda abantu barimo y'amatora, kugira ngo tariki 4 z'ukwezi kwa munani bazabe baraganiriye bihagije, barapfunditse amasezerano agamije imyaka 7 iri imbere. Uko twabibonye aha rero muri Kirehe hari n'ababyeyi bazanye uruhimbi bavuga bati ikirehe zirakamwa, mu Rwanda zirakamwa, reka rero tubimurikire ahangaha. Ibyo bakabikora batatse mu mabara ya FPR Inkotanyi. Urubyiruko ruhari rufite morale yo ku rwego rwo hejuru, ndetse bamwe bagiye batubwira bati Paul Kagame yaradufashije bikomeye kuko tubasha kugenderana n'ibihugu bya EAC cyangwa se East African Community. Ubu ngubu hamwe na hamwe muri ibyo bihugu ugenda ukoresheje indangamuntu. Muri make rero hano Ikirehe muri rusange baritegura umushyitsi ukomeye nyakubahwa Paul Kagame. Gusa icyo navuga nuko kano karere k'intara y'Iburasirazuba bongera bagashimangira ikintu cyitwa ubumwe n'ubwiyunge. Abaturage bamwe barakubwira bati Paul Kagame yatuvanye ishyanga atugarura mu gihugu kandi atubanisha n'abanyarwanda, ubumwe bwashinze imizi. Bati rero umuntu nk'uwo ntabwo wamwitesha. Reka rero mbashimire studio uyu mwanya twari dufite ahangaha, mbabwira yuko mu gihe gitoya umukandida wa FPR Inkotanyi aza kuba ageze ahangaha akaza gutangwa ubuhamya nk'uko bimaze kujya bigenda, ubuhamya nk'umuntu wo muri aka gace akagaragaza ibyo yagezeho. Hanyuma rero haraza no kuba nyine ijambo ry'ushinzwe kwamamaza umukandida wa FPR Inkotanyi ku rwego rw'igihugu, hanyuma amwakire. Ariko kandi nk'uko twabibonye no kwindi minsi hakunze no gutangwa ijambo ku bayobozi bimwe mu mitwe ya politiki yifatanyije na FPR. Biteganyijwe ko nyakubahwa Paul Kagame nava ahangaha Ikirehe. Ubu ngubu ategerejwe n'abandi baturage ibihumbi n'ibihumbi Ingoma hariya mu mujyi, aho aza kuva yerekeza i Rwamagana naho mu mujyi. Gahunda y'uyu munsi ikaba isojwe. Nkaba nabibutsa ko ku munsi w'ejo yagiye aho bita Igatunda ni mu karere ka Nyagatare, aho yari afite ibirindiro mu gihe cy'urugamba rwo kubohora igihugu. Ahantu yavugiye rya jambo rikomeye cyane avuga ko igisirikare cyarapiye muri icyo gihe ari umusingi w'umuryango FPR Inkotanyi. Yahavuye rero ajya no mu mujyi wa Nyagatare akomereza i Gatsibo ndetse na Kayonza, aho yasoreje aho hari ku munsi w'ejo. Reka rero mbashimire studio, mbabwira yuko ari uko bimeze ahangaha Ikirehe, ko ibimenyetso bigaragaza ko mu kanya gatoya umukandida nyakubahwa Paul Kagame aza kubageza ahangaho. Hano Ikirehe rero jye ndi Jean Pierre Kagabo, bashimira komeze kugira ibihe byiza. Reka natwe dushimire mugenzi wacu Jean Pierre Kagabo ari Ikirehe, ni mu ntara y'Uburasirazuba, ubwo nahegereye za Rusumo, za Rwanteru n'ahandi.
kandi nk'uko abarebye amashusho kuri televiziyo barabibonye ko abaturage bakubise buzuye abanyamuryango ba FPR Inkotanyi n'abo mu yindi mitwe yifatanyije na FPR Inkotanyi mu kwamamaza umukandida Paul Kagame. Turaza kwakirana bagenzi bacu bakurikiye abandi bakandida ariko Ambassador Joseph Habineza mu kanya batubwiraga ko igitekerezo cyo kunga ubumwe nk'abanyapolitike bajyaho Unity Club mu 1996 ubumwe bw'abanyapolitike bwari bushatse kuvuga iki muri icyo gihe? Kubera ko burya tutaranavuga n'umwe bw'abanyarwanda muri rusange. Nibyo kukubwira burya abanyarwanda kuva kera nta kintu bapfa. Abanyapolitike nabo babavangira kubera iki? Arashaka kuyobora akitwaza amacakubiri, agashaka guteranya abantu akumvisha ko badahuye. Icyo kintu rero mu gihe kitari cyagerwaho kugira ngo abanyapolitike bumve ko bose ari abanyarwanda, ko bagomba gukorera abanyarwanda ku nyungu z'abanyarwanda, niyo cyatumye rero iryo huriro ry'abayobozi. Noneho n'ikindi, akenshi umuntu yavaga mu buyobozi agashaka kuburwanya. Nicyo gituma nari nkubwiye mu kanya nti twararebye abatubanjirije bashinze Unity Club, kuko njye nayigiyemo muri 2004 aribwo mbaye minisitiri, ariko baravugaga bati once a leader always a leader. Iyo winjiye ntusohoka keretse upfuye, kandi uwo mwashakanye abahariketse nawe apfuye. Ni ukuvuga rero ko Unity Club igenda buri teka yiyongera. Abaminisitiri bashya bajemo cyangwa abagore babo bakagenda bose b'abanyamuryango. Ibyo bintu rero n'ubwo nakubwiraga mu kanya ko twagiye mu turere tubatera inkunga kugira ngo nabo batangize ihuriro ry'ubumwe n'ubwiyunge. Nuko usanga nk'umuntu wabaye burugomesitiri muri 1994 areba akarere akaba atanagira ngo asuza abantu. Urumva rero umunyepolitiki umeze gutyo ntabwo yakubaka, kandi burya abanyapolitiki bafite abantu benshi babakurikira. Iyo rero uri muri lideri ugatangira kurwanya abagusimbuye ntacyo mwageraho. Ni gutyo rero Unity Club imeze ubu ngubu, twese tuyirimo. Noneho rero byo bavuga guti abanyapolitike bunze ubumwe, u Rwanda ni paradiso, nta kibazo cyabaho. Kubera ko kuva kera urabizi umunyarwanda tuvuga ururimi rumwe, dufite umuco umwe, dutuye ahantu hamwe. Iyo bavuga buryo muko nta muko yabaga mu Rwanda uretse nyine yayende abaziga baki, ariko bino kuvuga ngo umututsi ntabwo ari amwe, bahitamo ko gakondo y'abanyarwanda nayo ngayo. Kubera ko ubundi ubwoko ukuntu babuvuga no abantu bahuje umuco, bavuga ururimi, batuye n'ahantu hamwe. Biba bitandukanye, ntabwo bavuga ngo umuruba bafite abatuye muri Kongo, urumva? Ariko twese turi hamwe. Donc ikindi kintu kiza na Unity Club yazanye ngo turaza kukivugaho ni ndi umunyarwanda. Kumva ko uri umunyarwanda ibyo ari byo byose, ntabwo mpamera kimwe. Mfite impanga, abana b'impanga, ariko ntabwo bameze kimwe, batekereza kimwe. Ni fujimbo niyo baba desfrejimbo, ariko nta numwe uriye utekereza nk'undi. Barakundana bakagira gute, ariko nta numwe utekereza nk'undi. N'abanyarwanda ko tumeze rero. Ukabumva rero ko ibyo bavuga guti ubumwe bw'abanyapolitike buzamarira iki ubumwe bw'abanyarwanda. Iyo abanyapolitike batumvikana ubumwe tuyizo ntabwo tubugezeho, kubera ko umwe bakuru urajyana undi akuru urajyana umwe dugacika. Ariko twese turafatanya. Anita, ingingo y'ubumwe n'ubwiyunge iyo usomye izi manifesto z'abakandida bose, Mpayimana Philippe arayivugaho, Green Party irayivugaho, RPF irayivugaho. Kuba abo bakandida bose mu bintu baravuga iterambere, birumvikana, uvuga amashanyarazi, baragira bafite ibyo bagiye bahura n'ibyo batandukaniye, ariko umwe n'ubwiyunge bose barabigarukaho. Mwebwe mutekereza ko ari ukubera iyi mpamvu? Kuba abakandida bose bagaruka ku bumwe n'ubwiyunge kuri jewe ni ibintu bishimishije cyane, kubera ko kugira ngo dukomeze kubaka u Rwanda rwacu, u Rwanda dukunda cyane, nuko tugira ubumwe n'ubwiyunge. Ni inkingi ikomeye cyane, ibindi byose biza byubakira kuri iyo. Kuba rero bose babivugaho ni ibintu byiza cyane. Hari bimaze gukorwa, hari ibyo Ambassador Joe yavugaga, ariko nk'uko tugana imbere barimo kwiyamamaza, ubu turimo kureba imyaka 7 turi imbere. Iyo rero bavuze bati ubumwe n'ubwiyunge ni ibintu dukwiye twese gushimangira, ni byiza. Ariko iyo ugiye mu byo bavuga muri detail, hari ibyo usanga bamwe bavuga twamaze kugeraho, ubundi nta mpamvu tuzasubira mu
mu byo twamaze kugeraho. Nibyo koko tugomba kubisigasira kugira ngo tubikomerezeho, ariko ni na ngombwa yuko dutera indi ntambwe tukagera ku bindi. Ambassador Joe yavugaga kuko twembi turi muri Unity Club, yavugaga noneho ku bayobozi, ariko hari aho tugeze noneho twatangije amahuriro ku rwego rw'akarere. Ntabwo ari ukuvuga ngo ku rwego rw'uturere hose hazaba Unity Clubs, ariko hari amahuriro y'ubumwe n'ubwiyunge kugira ngo barebeye ku byiza twagezeho tugamije imbere na Unity Club. Ayo mahuriro yo mu turere yo arahuza abandi, arahuza former mayors, arahuza abandi. Ikibazo cyiza cyane, arahuza abayobora ubu ariko n'abahoze bayobora, bagiye bayobora utwo turere, kandi si ku rwego rw'akarere gusa, ni uguhera ku mudugudu tukagera ku karere. Bose barahurira muri ayo mahuriro bakicara bakaganira, tubigenze gute gusigasira ibyo tumaze kugeraho mu bumwe n'ubwiyunge, n'iki kindi twakora kugira ngo tujye imbere neza. Mwebwe bishobora kuborohera kubera ko imyanya mwabayemo yari imyanya ndabyita ngo iki, imyanya mushyirwamo, tuvuge nk'abantu baba mu myanya itorerwa, bizoroha ko abantu bahurira muri Unity Club, umwe avuga ati nariyamaje ndagutsinda ku murenge, ni nk'urugero. Iyo nyihanganira gato twakire uri kuri tera, ariko icyo kibazo n'ubundi ugitekerezeho. Abantu binjiye mu myanya bapiganwe, nkagutsinda cyangwa ukansinda, byakoroha ko duhurira muri Unity Club, uraza kugisubiza mu mwanya. Turagira ngo dukubitire i Nyaruguru. I Nyaruguru hariyo mugenzi wacu Jean Damascene Manishimwe, ahagiye kwiyamamariza Green Party. Ndagira ngo atubwire uko bihagaze n'aho bari. Jean Damascene, muri hehe kandi bihagaze bite? Ndatekereza ko Jean Damascene twe turakureba kuri televiziyo, niba utwumva turagira ngo tubwire akarere murimo ka Nyaruguru, aho muri nuko byifashe mu gikorwa cyo kwiyamamaza kwa Frank Habineza. Nibyo, ubu duhere mu karere ka Nyaruguru mu murenge wa Kibeho mu ntara y'Amajyepfo, niho umukandida Frank Habineza agiye gutangirira ibikorwa bye byo kwiyamamaza kuri iki cyumweru. Nyuma araza gukomereza mu karere ka Huye n'ubundi muri no ntara y'Amajyepfo. Kuri ino saa tuvugana rero igikorwa nyirizina cyo kwiyamamaza ntabwo cyari cyatangira kubera ko umukandida Frank Habineza ntabwo aragera hano. Cyokora ndabona imyiteguro abaza mbere ye baza kumutegurira aho igikorwa kiza kubera, ndabona bamaze kuhagera, amahema yatewe, ndabona ibirango byashyizwe aho iki gikorwa kigiye kubera. Tukaba dutegereje ko mu mwanya muto umukandida wenda hagera, igikorwa kikaba cyatangira. Amakuru ufite aravuga ko ari buhagere nka ryari? Amasaha kuri gahunda twari dufite ni 2:00, ariko ikigaragara nuko nyine amasaha yarenze. Cyokora mu kanya twarimo tuvugana n'aba bo muri iyi kipe navuga itegura igikorwa cyo kwiyamamaza, batubwira ko ari hafi kuhagera. Ntago twamenya neza iminota isigaye, ariko twizera ko bitaza gutinda. Turabona ko bateguye aho umukandida n'abamuherekeje n'abaza gukurikira imigabo n'imigambi bye bari bwicare bagakurikira ibyo migabo n'imigambi. Haba hari ubutumwa bwaba buri ku cyapa, bwaba buri ku byo bita niba ari amabana n'ibindi bugaragaza ko abaturage bari buze kwitabira icyo gikorwa, bubatumira muze murebe kandida, dore ibi n'ibi. Icyo nababwira nuko ibirango aho biri ni hano igikorwa nyirizina kigiye kubera, igikorwa cyo kwiyamamaza. Usohotse urenze ahangaha duherereye aho igikorwa kigiye kubera, nta bindi birango ushobora kubona. Twagerageje gutembera muri uyu murenge wa Kibeho mu bice bitandukanye, ariko nta bindi birango ubona bishobora kuba byakuyobora ko ari igikorwa cyo kwiyamamaza kigiye kubera muri aka gace, muri uyu murenge wa Kibeho. Kereka ahangaha nyine niho ubona amafoto y'umukandida Frank Habineza amanitse. Nta kindi kintu na kimwe gishobora kukwereka hanze y'ahangaha ko hagiye kubera igikorwa cyo kwiyamamaza. Hari n'abaturage twagiye tuvugisha tukigera hano mu gitondo, ukumva basa naho batazi ndetse ko haza no kubera igikorwa cy'umukandida wiyamamariza kuyobora igihugu. Nibyo nashaka kukubaza, urabivuze. Reka tugushimire, ubwo nahagera muraza kutubwira uko igikorwa cyifashe. Ngiye kukubaza nyine niba abaturage banazi ko icyo gikorwa gihari.
murakoze cyane, ubwo turakomeza tubibakurikirane. murakoze cyane Jean Damascene. Reka Anita rero ni mwebwe nari maze kubaza ikibazo ntese muri Unity Club ku babaye mu myanya ipiganirwa byashoboka ko bongera bakayihuriramo umwe yaratsinze undi? Nkuko ku rwego rw'akarere icyo nka Unity Club twafashize gutangiza ntabwo ari Unity Club, ni amahuriro y'ubumwe n'ubwiyunge. Nanone twafatanyije cyane cyane na komisiyo y'igihugu ishinzwe ubumwe n'ubwiyunge. Ayo mahuriro rero arimo abayobora uyu munsi ndetse hakaba harimo n'abahoze bayobora inzego zitandukanye mu turere, guhera ku mudugudu kudinda ugera ku rwego rw'akarere. Hakaba hanarimo abarinzi b'igihango. Hari abanyarwanda batandukanye bagiye bakorwa ibikorwa byiza cyane, Unity Club ndetse yanabahembeye ikabaha ibikombe ibashimira kubera ko mu gihe twanyuraga mu gihe cya jenoside hari abantu bagiye bafasha abandi bakabakiza n'ibindi bikorwa byinshi cyane. Rero n'abo bunzi abo barinzi b'igihango ku rwego rw'akarere nabo bari mu ihuriro ry'ubumwe n'ubwiyunge. Ariko wari ugize uti ese abantu ko baba barapiganywe umwe agatsinda undi bafatanya bate? Buriya niba ugamije ko nk'abanyarwanda tugera ku byiza, n'igihe watsinzwe n'igihe wavuye mu mwanya runaka, icyo ntabwo kihava kuko nicyo cy'ingenzi. uba ushaka kugira ngo abana bawe abuzukuru bawe bazabe mu Rwanda rwiza, ni bwa bumwe n'ubwiyunge. Ari nayo mpamvu dukomeza tuvuga ni inkingi ikomeye kugira ngo tuzashobore gutera imbere nk'igihugu. Ambassador Joseph Habineza, bimwe mu byegeranyo iyo tubisoma dufashe nk'icyegeranyo nyine kiriya cyitwa Rwanda Reconciliation Barometer, 4.6% muri 2016 bemezaga ko ibikomere byatewe na jenoside bikiri ikibazo. Muri Unity Club tuvuge iyo mubonye imibare nk'iyi muyikoresha iki? burya ni uguhozaho, kwigisha ni uguhozaho, ntabwo uhagarara ngo nagize iyo njya. N'abo 4.6 tuvuze ubu ngubu turagenda dushaka ko hasigaye ari 3. Ni ukora ku buryo tugeza ku 100%. Niyo 100% ritarageraho, ariko buri tego ugavuga uti intego yanjye no kugera hariya. Icyo kintu rero ukuntu ngiye nkibona, mbona yuko ingufu no kuzishyira mu rubyiruko, kubera ko urubyiruko wabyemera utabyemera nta ruhare bigeze bagira mu byatubayeho, ahubwo ingaruka nibo zigeraho. Kugira ngo bazirinde rero nuko nyine bagomba kugira ngo basigasire ibyo twagezeho, ariko ntibarusheho bajye hejuru. Watekereza ko ubwo urubyiruko rutabibayemo, rutabaye muri ayo mateka, ahubwo rukwiye kuba rutanabibwirwa, rukarerwa mu bundi buryo, wamusubiza iki? Oya, kuko hari abajya batekereza batari ku rubyiruko mwaruretse ko rutanabibayemo, hanyuma ibyo bikaganirizwa abasaza. Icyangombwa burya utaraganiriye na se ntamenye icyo sekuru urabizi, umugani urabuzi. Icyangombwa ni ukubabwira ko nta kintu umunengaho, utamubwira uti iso yakoze iki cyangwa nyoko yakoze iki, we ukambwira ibyabaye. Umutwaro w'ibyasi, wiwe umutwaro w'ibyasi, kubera ko icyo gihe umuhaye umutwaro byaba bibi. Gusa no kumubwira uti byagenze gutya na gutya na gutya na gutya na gutya, uramenye ntuzage mu mutego w'abasokuruza bawe. Nicyo ngicyo cyangwa nicyo kimwe n'ubwiyunge, ntabwo ugomba guhisha ibyabaye. Nubimuhisha azabyivumburira, kandi nabivumbura bivumbure nabi, abifate nabi. Ariko numubwiza ukuri amateka uko yabaye kubera ko ndushobora guhindura amateka. Uko wabigenza kose amateka aragaruka akakubwira ati byarabaye, ntawe bihungira, ariko akubera isomo. Urabyumva? Hari n'ikindi kibazo warubajije uti abatsinzwe n'abatsinze bahura gute mu ihuriro? None se ntawe kuri ryayo yari yamamaje kuba perezida ubushize, hamwe n'umukandida wa PL, kandi nabo bahoze ari abaminisitiri, bari muri Unity Club. Ikindi kintu navuga cyo muri Unity Club ni fair play. Ni ukuvuga ngo niba unsinze nk'ibyo Anita yavugaga, ntabwo ubuzima burangiye, wenda ubutanange ndagutsinda, cyangwa ubona uko dukorera igihugu cyacu tukagikorera twese. Icyo kintu cyo cyambere rero. Nk'uko ngo ndibuka rero natanze turi mu byo by'akarere, ndavuga nti
nigeze kugenda nkagenda mu bihugu byinshi byo muri Afurika y'iburengerazuba ukajya ahantu muri institution nk'umuntu naza hano muri RBA wajya mu biro cyangwa muri boardroom yaho wasanga amafoto y'abahayoboye bose wasanga ifoto ubwo wasanga ifoto y'abantu bose bagiye babayobora ibyo bikoreka ko ari institution umuntu noneho akumva yarahabaye ntabwo abihindura nawe minisitiri w'urubyiruko n'umuco na siporo ntabwo wabihindura byarabaye sindi ubwo ariko byarabaye ntabwo numva n'ukuntu Nsengimana cyangwa Uwacu Julienne babona tukaba banzi no tugomba kuba inshuti kubera ko twakoze akazi kamwe ahubwo wenda afite na experience y'ibintu nize gukora hari ibyo tutanasize muri handover ibyo rero kuvuga ngo umuntu yagusimbuye cyangwa yagusimbuye ibyo nibyo usanga aho ngaho ntabara n'ikibazo buryo iyo hatabaye ikintu cya alternance cyangwa ngo tuvuge tuti ibi ni ibintu twagezeho tubisigasire muri make nta byavamo ngemo oya birakomeza continuité nacyo umukuru wacu yavugaga perezida ati dusigasire ibyo twagezeho ntabwo tuzajya duhora ngo umuntu avuyeho byose ngo basenye munyemerere kuri icyo cyane narimbajije kijyanye n'iyi 4.6% bemeza ko ibikomere byatewe na jenoside bikiri ikibazo hari ibiganiro kuri gahunda ya Ndi Umunyarwanda byagiye bitangwa hirya no hino haba mu Rwanda ndetse no mu mahanga hari cyakorewe mu Bubiligi hari n'ubutumwa mukuru w'igihugu yagiye atanga cyane cyane bugaruka kuri iyi ngingo yo gusigasira ubumwe bw'abanyarwanda no kuri ingingo y'amateka u Rwanda n'abanyarwanda banyuzemo ndagira ngo ayo majwi n'amashusho bitambuke n'abakurikira radio Rwanda barumva amajwi abanyarwanda ubwabo basubire no muri ayo mateka yabo barebe ko na kera bahoze ari umunyarwanda ko bari umunyarwanda umwe nicyo gituma iyi gahunda ya Ndi Umunyarwanda igomba gutuma abanyarwanda basubira gutekereza ibi bintu byacu byapfuye kubera iki kuki noneho tutasubira ku ndangagaciro zacu kuki tutasubira kuba umunyarwanda umwe w'igihugu kimwe ufite byinshi afite asangiye n'undi birimo iyo myemerere birimo iyo migenzo twafatanyaga twese birimo urwo rurimi rumwe rurimo n'ibindi byose dusangiye turashaka kuba abanyarwanda bazima abanyarwanda bumva icyo turi cyo abanyarwanda biha agaciro k'ubunyarwanda ni ukuvuga ndi umunyarwanda ni ukumenya ko dufite isoko imwe y'abanyarwanda dufite agaciro kamwe dufite intego zimwe dufite inyungu zifatika muri Ndi Umunyarwanda dufite icyerekezo icyo abazungu bita destiny tujyamo n'agaciro dushaka kubaka ku Rwanda n'abanyarwanda mu ruhando rw'andi mahanga ariko nidukomeza kurwara ntabwo tuzajyayo twumva byinshi bituruka hanze bivugwa n'abanyarwanda kuri za media social turasoma turabikurikira turagira ngo tubasabe ubutegetsi bw'iki gihugu bwigeze kuba bufungira abantu hariya muri kiriya gihugu ntihagire umunyarwanda utarabuka ntihagire urenga umupaka waba utuye Gitarama kugira ngo uzi Kigali ukagomba gusaba ugomba gusaba laissez-passer abari hano bakuru murabizi urava Gitarama ujya Kigali muri kapitali muri kariya gahugu kangana kuriya bakakwigizija gusaba laissez-passer igatangwa na prefe rero akayitanga kuko yakubonye physically ugomba kwipresenta yo urasaba laissez-passer je nabaye mwarimu kazi muri cya gihugu imyaka myinshi cyane kuko nibyo twigaga hariya muri mu bwarimu kazi D5 ndagira mbabwire sindi bujye mu buhamya bwanjye ariko je narangije mu Rwanda hariya mu by'Imana mfite imyaka 17 ndataha njya kwigisha amateka ni maremare nanjye naje kuruvamo finaruma ndagenda ndaniga ndongera ndagaruka na jenoside irongera insanga muri kiriya gihugu banyicira n'abana banyicira umugabo banyicira nkuko n'abandi bose mwese mwagize ibyo bibazo ariko gende narahunze 73 narahunze ndangije ndongera kiriya gihugu nkigarukamo bivuze ngo ibyagiye bifrustira abantu ni byinshi kubw'izo mpamvu twahisemo
twahisemo ubumwe, twahisemo umurimo, twahisemo gukunda igihugu, twese twahisemo guhesha ishema igihugu cyacu. Let our agaciro ignite global dignity. Yemwe ndi umunyarwanda, niki batumvara? Being Rwandese is in our hearts. Uwaburaye ntabwo umwigisha akababaro k'inzara. Arabizi kukurusha, azi ukwibabaza. Twaraburaye, twarabwiriwe, twarapfushije, twarapfuye. Umutima wacu niwo wanze gupfa. aha ngayo amajwi ngubwo ubutumwa bunyuranye nyakubahwa ambasada bwagiye butangirwa mu biganiro ndi umunyarwanda ndetse muvise n'ubutumwa hariya hari muri Rwanda Day yabereye Chicago mu mwaka wa 2011 ati twarapfuye turapfusha umutima w'u Rwanda ni wonyine utarapfuye. Uyu munsi abantu bahatanira kuyobora u Rwanda mu myaka 7 iri imbere, ariko mukamuzi n'ibyo twita challenge n'ibyagiye bigarukwaho cyane muri ibi biganiro bya ndi umunyarwanda, abantu bavuga batari kundi n'iyiki imaze iki. Hanyuma tukabona abakandida, umwe mu bakandida nka RPF uravuga ngo gahunda ndi umunyarwanda izongerwamo imbaraga. Abavuga bati imaze iki mubasubiza iki? Nyakubahwa Perezida wa Repubulika amaze kwivuga, ntabwo wakwigisha abanyarwanda icyumwe n'ubwiyunge byabamarira, kubera ko tuzi kuba ibintu byo byatugejejeho. Ni 94 na mbere yaho nibyo uriya mudamu avugaga byari bibabaje. Yewe nakuze numva ngo abanyarwanda banze nkibaza igituma bahaba ntabizi. Ngiye kwiga mu mateka nibwo nasanze ngo 59 abanyarwanda benshi barahunze, bakamara imyaka irenga 35 mu buhunzi. Ubwo se icyo gihugu wacyubaka gute udafite ubumwe n'ubwiyunge? Nibyo bavuze ko abakandida bose aho ngaho nasomye muri manifesto zose zabo baravuga ku bumwe n'ubwiyunge mu buryo bunyuranye, ariko ibyo ngibyo berega kuva kera abanyarwanda bose bavugaga ubumwe n'ubwiyunge, ariko kubivuga no kubikora biratandukanye. Kinani yarabivuze, Kayibanda yarabivuze, uretse kuba hari naho ujya bavuga ngo gusanga baravuga ngo ubumwe bw'abantu bamwe gusa. Maze iyo uvuga ikintu utagikora, ibyo rero abakandida batatu bose bavuga ni ukureba hari ibyo bavuga basubiramo usanga birahari deje, ariko agasanga n'ibindi usanga bisekeje nko kuvuga ngo igifaransa ngo ndakikigishwa. Igifaransa ni ururimi rwacu, abanyarwanda tuvuga ikinyarwanda, wabishaka utabishaka n'umwana utakizi uvuga icyongereza cyangwa ikinyarwanda ni urwo rurimi rwacu. Njyewe nsanga ahubwo kuvuga ngo igifaransa ahubwo none yishimwa n'ikizi. Ni umwe mu bakandida tudaca amarenga kandi turi mu kiganiro kugira abantu basobanukirwe. Ni umwe mu bakandida ni Green Party iravuga ngo ku rurimi rw'igifaransa rutagikoreshwa mu mashuri ngo higishwe amasomo mu rurimi rw'igifaransa ndetse ntirunakoreshwe ku rwego rungana ugereranyije n'impuzandengo icyongereza gikoreshwaho muri serivisi za leta, kandi hari benshi mu banyarwanda bize mu rurimi rw'igifaransa bikaba byarabaye inzitizi ikomeye. Aravuga ngo byabaye inzitizi ikomeye mu mwe n'ubwiyunge bw'abanyarwanda. Kabikubwire yego sindahura n'abantu muri Green Party, ariko ndumva uriya mu president wabo ngo tunitira ngo dahera ko ntacyo dupfana. Ese kavuga igifaransa we? Wowe ndamwaravuga ndamumva kivuga. Nanjye ndamumva kivuga. None se wowe wavuga gutyo utakivuga? Ashobora kuba kivuga ntabwo tubizi, ntabwo ushakashatsi tugufite. Reka nkubwire yewe uko naramwumvise ntabwo narimumva kivuga. Reka nkubwire ibi ngibi rero usanga hari ibyo buriya bita kuvuga uvuga imigambi ukavuga ibintu nyabyo, ariko hari igihe usanga ibintu ari nka demagogie. Kubera ko igifaransa ndakivuga, icyongereza ndakivuga, ikinyarwanda ndakivuga, igiswahili ndakivuga, n'iringana ndagerageza. Njyewe nakwishima n'igishinwa nkivuze, n'indimi zose nkazivuga. Icyangombwa abaturage b'abanyarwanda icyo bakeneye ni indimi cyangwa bakeneye kibateza imbere.
indimi nazo barazikeneye ariko atari ukuvuga ngo igifaransa se ikamubwira igihe twahinduraga dusangiye kwigisha tuvuga ngo twige mu cyongereza nagiye iruhande nari ngiye minisitiri w'urubyiruko abanyeshuri ngo mwatuzaniye igifaransa ndababwira ko computer mukoresha ibintu byinshi byose byo muri computer si icyongereza business urajya i Buganda uzakoresha icyongereza Tanzania uzakoresha icyongereza Kenya uzakoresha icyongereza ku isi yose ubu ngubu n'abafaransa ubwabo icyongereza baragikoresha ntabwo rero twaba tugomba kwizinga mu kantu gatoya tugomba kureba ibintu binini cyo yenda byukana nababwiye mu kintu gishekeje nababwiye nti English is for business but maybe French is for romance kuvuga rero ngo igifaransa cyatuma abanyarwanda batiyunga kuba batakikoresha ngo ntabwo byatuma tutiyunga ngo iyo ni demagogie abandi bose ibyo bavuga koko nibyo ariko ibyinshi nkuko honorable Anita bivuze cyarakozwe icyangombwa dusigasire ibyo twagezeho continuity kubera ko ntabyo kuvuga ngo vahura impage kugira ngo nsenye ibyo wakoze ibyo ntabwo tuzabyemera turashaka ibintu bikomeza Anita nawe buriya butumwa bwagiye butangirwa muri Ndi Umunyarwanda urabwumvise polisi Deni aho yari yatanze ikiganiro atari ko tidukwiye kongera kureba ubundi twapfuye iki uriya watanze ikiganiro perezida wa komisiyo y'igihugu y'ubumwe n'ubwiyunge nawe aho yari yatanze ikiganiro avuga ngo hari ibyo abazungu bita one destiny byanga bikunda hari aho tugomba kujya kandi tuzajyayo nitutajyayo ibyo bikomere ntacyo bizadufasha rwa rubyiruko rwari muri Rwanda Day bati twahise bati niyo mpamvu twahisemo bati Ndi Umunyarwanda icyo batumva ni iki hanyuma ariko nyakubahwa perezida wa repubulika Paul Kagame ubwo yari muri Rwanda Day ya Chicago aravuga ati umuntu washonje ntabwo wakombye ukimubwiriza iby'inzara uyu munsi reka nimunyihanganire dukurikire Kirehe gatoya umukandida wa FPR Inkotanyi arahageze ndagira ngo abakurikiye radio na televiziyo y'u Rwanda tubanze tubaho umwanya bakurikire ambiance iriyo uko bimeze murare nyinshi n'amapimenshi amasini mundu yakuwa chemani wacu muramubona turishimira byinshi twagezeho aha tugaruke rero muri studio kwa kugira ngo abakurikiye radio Rwanda na televiziyo y'u Rwanda bumve uko byifashe Kirehe aho umukandida Paul Kagame ageze hanyuma Anita nyakubahwa perezida wa repubulika ubwo yari muri Rwanda Day i Chicago yaravuze ati uwashonje ntumwigisha gusoza uyu munsi ko hari abanyarwanda bakigishwa umwe n'ubwiyunge kandi barabonye icyo nakwita umusaruro mubisha w'amacakubiri kuki mubona ibintu bigishyirwamo imbaraga iryo somo kuki bataryize tujya gutakaza ubumwe bw'abanyarwanda byafashe igihe kinini abanyarwanda bigishije kwanga abandi abanyarwanda bigisha ko bamwe badakwiye kuba abanyarwanda kuba rero byarafashe imyaka myinshi bigishwa kugira ngo bo gukundana ko bamwe bumva ko ari abanyarwanda kuruta abandi niyo mpamvu tugomba gushiramo ingufu niduterera iyo ngo twageze kuri ibi turekeraho tugomba gukomeza umuntu wigishijwe imyaka myinshi agomba kwigishwa indi myinshi kugira ngo ashobore kugira ahagera abyumve kandi buriya abantu twumva bitandukanye umwe yabyumva mu myaka 3 undi akabyumva mu minota 3 nk'uko undi yabyumva mu myaka nanone 30 ni nayo mpamvu tugomba guhozaho ariko ikintu kiduha icyizere cyane nuko uko ababyeyi bakomeza kubyumva kuko turagamije cyane ko urubyiruko ari rwo ruzayobora ejo u Rwanda rw'ejo rubyumva uko biri kuko tugeze kuvuga ko ntabwo twabahisha amateka kuko uyahishe bayabona uko atari icyangombwa ni ukubasobanurira uko ameze bakabyumva neza noneho bagahitamo inzira ibereye u Rwanda ko hari ababyita kuzura kaboze iyo mubwiye urubyiruko amateka batari ko mwaretse aba.com ukora ibyo batanabibayemo ngira ngo Jo arabizi bavuga ngo n'aba.com ngo rwose ngo abo baviye ngo biza kutubwira ibyo bintu byabo ibyo no gushaka guhisha ni nko kuba mucyo nakwita dinayo ubuzi ko ikintu gihari ariko ugashaka kukihisha bajya bavuga inyoni yitwa ostrich ko ishira umutwe ikihisha mu butaka
ahandi hose hagaragara ariko ukumva ko kubera yashize umutwe mu butaka itagaragara kandi uzi ukuntu ari igira amaguru maremare nini cyane rero ntabwo twamera gutyo tugomba kubiganira kuko ntabwo twabihisha ntabwo ari ukuvuga ngo turazura akabuze tugomba kubiganira amateka yacu arashariye aragoye ariko tugomba kuyaganira tukayumvisha abanyarwanda bose uko ameze twese tukashobora kubyumva kimwe kugira ngo dushobore gutera intambwe kimwe tugana heza urubyiruko n'amateka ajya kubaha jo urubyiruko n'amateka ngira ngo nibyo nure yavuga ati turakurikira kuri social media hariya yari mu Bubiligi nabwo yatariko ibintu byinshi munabivugira hanze hari naho yababwiye nuko umwanya watubanye mucyo arababwira ati nyamara nibyo muvugira hamusenya u Rwanda rwanyu imiryango yanyu nyamara muyifite mu Rwanda uyu munsi abanyarwanda bari hanze bo mu gihe kiri imbere bagiye baganirizwa nkira yari ndi umunyarwanda mu Bubiligi muri Rwanda Day ubutumwa bukomeza gutangwa mubona ibikorwa ku banyarwanda bari hanze bihagije muri kwa kubaka u Rwanda rumwe n'ubwo umuntu yaba atarurimo nyine nuko hakunda kuvuga ko ari uguhozaho ibyo ibikorwa ni byiza ariko nukongeramo n'imbaraga nanone kubera ko nkuko nabikubwiye abana benshi urubyiruko rwinshi rw'abanyarwanda ruri hanze bavutse cyangwa jenoside bakiri batoya uko bivugaga rero iyo bagiye hariya hanze baboza mu mitwe ababoza ni bande abatsinzwe bariya bagize ubutegetsi bubi kubera ko ntibemera ko bakoze nabi bagashaka buri teka nk'ibyo yavugaga Anita gushaka kujustifia cyangwa kwisobanura ku buryo bagereka ibyo bakoze ku bandi cyangwa kavuga ko bitanabaye urumva rero urubyiruko ruri hariya nibyo bivuga ikintu cyiza ubu ngubu isi y'umudugudu ugiye kuri internet nushaka ibyiza urabibona nushaka n'ibibi nabyo urabibona ugomba kumenya gushungura ikintu rero mbona twigisha cyangwa tugomba gukomeza kwigisha abana bacu gushungura akamenya amateka bakayumva bakamenya ibyabaye ariko nkuko nabikubwiye ikintu cya mbere bagomba kumenya nuko nta ruhare babigizemo dukomeza kuri iyo ngingo yo kuvuga ati uri umujene byabaye udahari cyangwa uri umwana nta kintu wabikozeho menya uko byabaye ariko noneho we urahindura iki kuri isi yacu bya bindi abantu bavugaga ngo isi tugerageze kuyihindura kurusha uko twayisanze urubyiruko rero niyo change yabo icyo gituma rero tugomba gushyira ingufu mu rubyiruko ruri hanze kuko urubyiruko ruri hanze rubona ibintu byinshi cyane nk'ibyo uriya mudamu avugaga rugasoma kuri social media bitewe n'izo wasoma kubera buriya muri social media rero fasi ushobora kwicara aha ngaha ugasakuza kurusha RBA yose kubera iki urandika ugasukuma za Twitter ugasukuma kuri Facebook n'ibiki hano ukagira ngo uri gihangange kandi wenda uri n'umwana muto wicaye hariya aho ngaho niho usanga ko urubyiruko rw'u Rwanda rukwiriye kurenga ibyo byatangije abasekuru babo byatangije ba papa wabo noneho bo bakareba ati u Rwanda rwacu ko turushaka kandi kuba u Rwanda ntabwo ari kuba mu Rwanda gusa perezida niwe wavuze ati kandi ariko niba muco wacu rwose ngenda kuva kera ndibuka niga hanze narazaga najya kwa nyogokuru ngo u Rwanda rwiyongera rumeze rute nibyo tugomba kubikomeza uwo muco tugomba ko umunyarwanda hariho hose yumva ari iwabo ariko jo umuntu ashobora kuvuga ati byari imvugo y'abakecuru batazi geography ariko aho umunyarwanda ari hose ashobora kugira u Rwanda kubera ko uzarebereba iyo muri Rwanda Day nta kintu buriya nkunda nka Rwanda Day kwireba ukabona ukuntu abanyarwanda bameze buriya n'abantu batugira ishyari ntibabyumva hari ibihugu byinshi nzi rwose nk'ari igihe twagiye muri Rwanda Day abantu muri Mali cyangwa no muri Nigeria baraza batari ko natwe mwagiye mudutumira muri Rwanda Day abanyamahanga bose baza muri benshi batumva n'ikinyarwanda gusa bakishima kubona abantu bunze ubumwe abantu hashize imyaka 23 baricanye ubu ngubu bakaba bari hamwe gutya noneho rero iki ni cyiza cyane nk'ibyo uritega mgiye muravuga kandi cyangwa twavuga hano abagize uruhare muri biriya bwicanyi ni bake cyane ntabwo bakutuyobya ni bake ariko nk'uko tubivuga burya agasebe gatangira gatoya kakagenda kakaba kakagukuye iyo katavuye kiri kare cyo gituma rero mu rubyiruko rwo hanze n'uri mu gihugu cyacu dukomeze tubereke ukuntu kuba umunyarwanda ari ishema kuba umunyarwanda ari byiza cyane nk'ubwo nta kintu cyiza nko kubona ubibona reba nkuriya wumvise ibyo umunyarwanda ugiye gukina muri NBA ni umufaransa ariko bavuga d'origine rwandaise kandi ntabwo yavukiye mu Rwanda urumva iki kintu atari ishema
niyo amazi ngo ashyuha ariko ntiyibagirwe abo bambeho. Ibyo byose rero ukuntu abanyeshuri bo hanze, ukuntu abanyarwanda bo hanze bafite amatara, bafite talents, bafite impano, iyo bagiye bakagaragara igihugu cyacu kiravugwa. Noneho rero nkumva rero nta kintu cyaba cyiza kugira ngo urwo rubyiruko rwose rube hamwe aho bari hose, niyo bajya muri za Australia, niyo bazajya muri za Pole Nord na he hose, bakazajya bagira umwanya wo kuza gusura igihugu cyabo, abana babo, abuzukuru babo bakamenya ko aho baturuka, bakishimira kuba abanyarwanda. 27% n'ibice 9 ndacyagaruka kuri ya Rwanda Reconciliation Barometer kuko ni icyegeranyo kiba cyakora mu buhanga, ntabwo dushobora kutakifashisha mu biganiro nk'ibi. 27.9% bavuze ko bakibona mu ndorerwamo y'amoko. Biteye ubwoba ukurikije imyaka 23. Ntabwo navuga ko biteye ubwoba ariko birababaje. Impamvu mvuga ko bidateye ubwoba nanone ni ukubera ko abantu bamaze imyaka hari ikintu bigishwa. Ikintu ndagishimangira kuko kugira ngo twumve yuko tutagomba kurekeraho vuba. Niyo mvuga ngo tutarekeraho vuba nuko icyadufasha niba twaravuye aho twavuye tukaba hari aho tugeze. Ibyo twize ntabwo tugomba kubirekura. Ahubwo nitubyubakireho tugera aho dushaka kugera. Birababaje ko tugifite umubare ungana gutyo 27 n'ibice 9 yego bibona mu ndorerwamo z'amoko, ariko no kubera ari bwo buzima babayemo, ari byo bigishijwe. Noneho kubera ko icyo tushira imbere ari ubunyarwanda, no kuntu bari abana babivugaga abari muri Rwanda Day bakavuga bati nje ndi umunyarwanda ariko niki mutumva. Ni na byiza cyane kuko bo n'abana nabwo babaye muri cya gihe aho umubyeyi yakomezaga akwibutsa ngo uri umuhutu, uri umututsi cyangwa uri umutwa kandi ntacyo upfana n'abariya. Kuko abana barakura icyo tubabwira, icyo bumva aricyo kibafitiye akamaro. Ntabwo ari ukubera ko aricyo dushaka ko bumva, ni ukubera ko aricyo gifitiye akamaro u Rwanda rwacu n'abanyarwanda. Dukomeze rero dushire ubunyarwanda imbere kuko ni inkingi ikomeye, ni inkingi ikomeye cyane. Rero birababaje ariko turakomeza dushiramo ingufu nyinshi kugira ngo bigende bigabanuka. Ndumva ko indi Reconciliation Barometer results tuzabona zizaza uyo mubare wagabanutse. Nanone twongere kugezaho 100% bazabumva ko icyiza ari uko twese turi abanyarwanda. Yego nshobora kumenya aho nkomoka nuko ababyeyi banje byari uko byari bimeze, ariko se nibyo nshira imbere. Icyo nshira imbere ni iki? Ese biramboshye cyangombwa nuko ndi umunyarwanda nkafatanya n'undi munyarwanda tukubaka u Rwanda rwacu. Nibyo by'ubwo bufatanye nabyo icyo cyegeranyo kirabivuga, turabigarukaho mu kanya. Ahubwo munyemerere nshuti mukurikiye Radio Rwanda na Televiziyo y'u Rwanda, mu kanya n'ibidukundira turakira mugenzi wacu Akimana Latifa wagiye mu gikorwa cyo kwiyamamaza k'umukandida Philippe Mpayimana. Ambassador Joe ntabwo Latifa araboneka, mu kanya naboneka turamuhamagara. Kuri iki cyuko hari abakibona mu ndorerwamo y'amoko, nari mubaje nti kuri we biteye ubwoba ntibigukanga, mwe wo byakira uti? Njewe ikintu cya mbere ukavuga umuntu ashobora kubyishimira kubera ko urebye aho tuvuye turimo kugenda twavaza, ariko wa mugani biterwa na speed tugomba gushyiramo. Bya ni perezida avuga ati twihute tugomba kwihuta. Imyumvire burya ni ikintu iyo bakojeze babyita kubyo koza ubwonko bw'umuntu, kubwanduza bakakuvana ibintu byose bakagushyiramo ibintu bakakumvisha ngo uri iki ujya ukabyemera. Ariko rero ikindi kintu burya hari ikintu ajya ndakunda kubaza abantu, umuntu ushaka kuzavuga cyangwa ndi umuhutu cyangwa ndi umututsi, abaza ariko reka nkubaze ikibwira kuri umuhutu koko ni iki? Ngo papa n'umuhutu, uri sure ko papa wari we papa wawe? Kitufasha wandi bwa mama wawe, kako mama wawe ni sure kako na mama wawe n'ababyawe nawe ntabwo wari sure ko wamubyaye. So ugasanga rero kujya kwizirika mu tuntu, icyo kintu umuntu gitekereza gutya mu 27 gusa ukuvuga ngo ntago batekereza ariko bashyire mu gaciro. Ibi aho tugeze kuko ahantu umuntu yumva ahubwo ari umuturage w'isi utangiye kujya kwizirika ukishyira mu kantu k'akadomo. Ibyo rero mbona nk'uko nakubwiye nti urubyiruko nibwo mizero yacu, urubyiruko and
ndabizi rwose hafi n'100% ko urubyiruko benshi ibyo bintu babirenze. uhuye n'uwiyidentifiya atyo akumva niyo identity ye rwose kandi nigeze kumva no mu mahanga uvuga ati no ibyo bintu bikwiye gusibwa ndetse hari n'igihugu cy'igituranyi bavuga bati bo baranabyemera ku mugaragaro ntabwo tukivugira niko ugasaba bavuga bati bari ahubwo bo rwose nibura bo barabyiruye niba ari perezida wacu niba ari perezida Museveni ariko iyo discourse sinzi ahantu twari turi none bombi bahari siniko neza babivuze ariko yaravuze ati kuki impunyu ukuntu zireshya ati ugasanga impunyu irarebana n'indi ngo nindi usumba undi ntabwo tugomba kwigereranya n'uduhugu tungana kuriya tugomba kwigereranya n'ibihugu biri hejuru. Ibihugu biri hejuru byose byemera ibintu byo kuvuga ngo wumve kuri umunyamerika yemera ko ari umunyamerika American kandi bo banaturutse natwe kandi koko ntibanasa akurumva umunyamerika akubwira ngo njyewe sindi umunyamerika ndi umwirabura arakubwira ati ndi umunyamerika noneho nkanswe rero twebwe tuvuga ururimi rumwe unarebye ukagenda burya nta muryango utagira icyapfana n'undi njya nk'ahantu nkababwira niba ati wowe kwa kanaka burya sogokuru wawe na sogokuru barababya none se turapfiki ugasanga rero abanyarwanda twese turi bamwe ariko ukuntu twabivuze kuva kare burya abanyarwanda ubumwe n'ubwenge bwabo bwapfiriye mu kurwanira ubutegetsi nicyo nta kindi muri iki cyegeranyo Latifa bambwiye ku buhanga bw'ibyuma ko dushobora kumwakira. Latifa muri ahagana hehe muri aka kanya twamenye ko umukandida yamamarije mu mujyi wa Kigali ariko muri aya masaha tuvugana ubu muri hehe hamwe na Mpayimana Philippe n'abitabiriye icyo gikorwa? Akimana Latifa turagira ngo tubwire muri aya masaha turabona amakuru dufite aravuga ko muri ku Kicukiro ariko muri ku Kicukiro ahagana he? Mwireba rore ni Kicukiro centre hafi ya harimo kubakwa iri soko rishya isoko riri kubakwa hano rya Kicukiro ndatekereza ko abantu benshi ndatekereza ko ibikoresho bya tekinike bitarimo gukunda neza ngo atubwire uko yego yatubwira noneho ndabona bisa naho byari bikemutse. Latifa ukomeza utubwira uko icyo gikorwa cyo kwiyamamaza kwa Philippe Mpayimana cyagenze cyangwa kirimo kugenda muri aya masaha. Nibyo barore ahangaha turi niho umukandida Mpayimana Philippe agiye gukomereza ibikorwa bye byo kwiyamamaza. Mu byukuri ni site ya kabiri agiye gutangira kwiyamamaza kuko ubundi yahereye ibikorwa bye kuri site yo mu Biryogo aho yiyamamarije ahazwi ku izina rya Tarinyota na ahantu hakunze kuba hari abantu nabwo benshi biganjemo urubyiruko babakanishi na ahantu bakorera ibintu by'ubukorikori by'umwihariko ubukanishi bw'amamodoka ndetse n'ibinyabiziga nka moto amapikipiki hahandi ngo utagenda ngo ubure icyuma cyangwa se pièce de rechange na ahantu haba hari urujya n'uruza rw'abantu niho yiyamamarije niho tuvuye ku buryo rero uyu mukandida Mpayimana n'ubusanzwe ahantu ajya kwiyamamariza ntago haba hazwi ku buryo twahageze kugira ngo hagere no kubanza gushakisha ubundi ukagumya ukamenya mbese amakuru yaho ari ahanini akaba agenda akareba ahantu hahurira abantu benshi naho Tarinyota niho impamvu araba yahahisemo kimwe nk'uko nanga Kicukiro centre turi ariho agiye kwiyamamariza cyane ko yahageze aribwo agenda ashakisha abantu baza gukurikira imigabo n'imigambi ye. Ubu se twavuga ko reka duheraho Tarinyota ejo mwatubwiraga ko aho mwari muri Kamonyi ejo mwatubwiraga ko muri Kamonyi ubwitabire ngira ngo bikore nanone tekinike igomba kubita dukundiye. Latifa ari ku Kicukiro rero nkuko ejo watubwiraga Latifa ko muri Kamonyi hari hagize ubwitabire nubwo wari utubwiye mu kanya nyine ko hari bwiyamamarize muhamenya muhageze ubwitabire muri Tarinyota bwari bwifashe bute hanyuma aho ngaho yahageze ubu ngubu tuvugana? Nibyo hano amaze kuhagera aracyari mu modoka hano Kicukiro centre ntago arasohoka no kuvuga ngo hari imodoka yindi
bagendana irimo kugenda ku ruhande ihamagara abantu muze kumva imigabo n'imigambi y'umukandida Mpayimana Philippe. Naho kubijyanye n'ubwitabire muri Tarinyota nakubwiye ko ari ahantu haba hari abantu benshi pe. Atangiye kuvuga iby'imigabo n'imigambi ye, abo bantu bagiye begerana bari bahari nabwo benshi, nabwo ukabona ko uyu munsi ari ibinani biri bimushimishe nkuko nejo byari byamushimishije ko yabonye abantu benshi, no muri Tarinyota bari benshi. Akimana Latifa, abayamamaza bakurikije imitwe ya politike, turabona ubwitabire bwiganjemo abayoboke b'iyo mitwe ya politike. Uwo ni umukandida wigenga, abaturage asanze bari mu mirimo yabo kumukurikira biraborohera, nta bavuga bati genda nta gahunda dufitanye nawe. Barore birimo kungora kugira ngo nkumve neza, ntago wakongera ukansubiriramo. Nari nkubajije nti biragaragara ko ku bandi bakandida b'imitwe ya politike bitabirwa n'abayoboke babo, wenda n'abandi banyarwanda bashaka kujya kubyumva. Uwo mukandida wigenga ahageze agasanga abantu bari mu mirimo yabo, ntibashobora ntaho urumva bamubwira bati genda nta gahunda dufitanye nawe. Ntago aho akorera, aho abari bwiyamamarize urasanga n'abantu babibereye mu mirimo yabo. Nawe yagiye areba ahantu nkaho aho barimo bakanika, abandi barimo bacuruza, nangangira ngo ni kimwe ndarimo kureba abamotari cyangwa n'abanyonzi baparitse n'abagenzi bagenda ku buryo ari buze kugezaho imigabo n'imigambi ye. Ikindi nuko niyo tuganiriye nabo nyuma cyangwa na mbere turaganira se muzi yuko umukandida Mpayimana aza no kwiyamamaza, ugasanga ntabyo bari bazi, ahubwo baza kubera ko aba bahamagaye. Bamwe bakaza bigendera n'igihe asobanura indi migabo n'imigambi, bamwe bagakurikira, abandi ukabona bikomereje imirimo yabo. Nkomeje rero nakubwira ko mu twaganiriye nko muri Tarinyota yatinze ku kintu kijyanye n'umurimo, agaruka ku mirimo bimwe bita indi mirimo arabakanisha. Aha mugenzi wacu Akimana Latifa yarakomeje atubwira nyine iby'umukandida Philippe Mpayimana yibanzeho, aho yiyamamarije mu karere ka Nyarugenge aho bita muri Tarinyota. Hanyuma ibyuma ndabona bitadukundiye, twagombaga no kumubaza n'uburyo arimo kwiyamamaza aho ngaho, niba hari uburyo agenda atanga imigabo n'imigambi, aba amadepuriya n'ubundi buryo. Ntabwo rero ibyuma bidukundiye, ariko nshuti mudukurikiye murabyumvise nyine abakandida bari hirya no hino. Igikorwa kirarimbanije mu gihe hasigaye iminsi 11 abanyarwanda bagatora ku itariki ya 4 z'ukwezi gutaha kwa munani. Turaganira rero ku migabo n'imigambi by'abakandida ku bumwe n'ubwiyunge, twifashishije ariko n'iki cyegeranyo cya 2015 Rwanda Reconciliation Barometer cyagaragaje ko muri rusange igipimo cy'ubumwe n'ubwiyunge kiri kuri 92%, ariko iyo ni imibare ya rusange, hari n'ahandi usanga imibare iri hejuru. Nk'icyo cyegeranyo kiravuga ko 93% n'ibice 9 bemeza ko barwanya icyo ari cyo cyose cyashaka kugarura amacakubiri n'ingengabitekerezo ya jenoside. 97% n'ibice 3 bavuze ko bishimiye kuba ari abanyarwanda, 93% bemeza ko nta rwikekwe hagati yabo, ndetse 95 n'ibice 6% muri icyo cyegeranyo bavuga ko bashobora gusiga umwana wabo mu muryango badahuje mu mateka ibyiswe ubwoko. Ambasada Jo Habineza, iyi mibare kuri mwe bwivuze iki? Iyo mibare urumva yuko haranusangamo icyo navuga ibintu bitumvikana. Urumva byose 90 kongeraho, ariko none ugasanga hari 20 nabangahe ngo bakibona mu ndererwamo y'ubwoko. Ugasanga rero biterwa n'abasubije ikibazo. Nibyo nanjye ndanishatse kuvuga rero aho ngaho. Mbona uriya ibintu nk'ibyo ngibyo ni mu mutima biri. Barakomeza n'ugiye tugiye ikibazo abanyarwanda ntituvuge, abenshi ntabwo akubwira icyo atekereza. Kandi muza niba banabibonye muri principe za Unity Club, harimo gusasa inzobe. Niyo ufitanye ikibazo n'abarore, ndaza kubwira barore mfite ikibazo niki simbyishimiye cyangwa ndabyishimiye. Ariko ikibazo nuko nyine abanyarwanda ba ancien formule bakera azaza akakubwira aseka, bamaze bimeze naho ndi byiza cyane byose, kandi umutima ni mu gushira. Aho ngaho rero mbona iyo mibare iragenda ituganisha ahantu heza, ariko nanone tugomba kugira akantu ko kuvuga tuti eske wa mugani nk'ibyo bavugaga bitewe n'abantu bagiye baza
mubanze babwire muti ishyire mu mutuzo vuga icyo utekereza irekure noneho rero iyo mibare ya 90 n'indi igenda ikurikiranya ikatwereka yuko mukivuga kuri iyo mibare ngira ngo abakurikiye televiziyo y'u Rwanda muri aka kanya barakurikira umukandida Philippe Mpayimana ku Kicukiro aho harimo gutanga ubutumwa bwe bujyanye n'imigabo n'imigambi wakomeza utubwira iby'iyo mibare nuko mwe muyakira ngiye uko nyakira nkuko nabivugaga nuko imibare hagiye bari imibare gusa ariko utareba ibintu biri mu mutima w'abantu gusa ariko nkuko bagenda kuvuga iyo bagiye bajya muri detaye niho usanga wenda ukavuga uti ariko hasha ko ari umuntu washubije ibintu agira ngo ashimishe umubaza cyangwa asha ko yaravuze ati ha ntiwamenya uyu muntu arimo kunika akakubwira ibyo adatekereza ariko bigaragarira ibintu nk'ibi ngibi bigaragara mu bindi bintu nka kuri ureba abakandida biyamamaza nta n'umwe uvuga iby'ubwoko iyi ni intambwe ya mbere nziza mbona twateye kandi n'umuntu uzaza yiyamamaza avuga iby'ubwoko abanyarwanda bazamwamaganire kure kuko ashaka kugira ngo bace urakoze ukomeje ku kintu cyiza cyane iki cyegeranyo naragikunze kandi nabundi wagisoma hari utubazo umuntu yavuga ngo ni utubazo tuderanje bagiye babaza ku bigaragara hari nk'aho bagomba kuba barabajije bati wumva watora umuntu mudasangiye ubwoko 96.8% muri icyo cyegeranyo cya Rwanda Reconciliation Barometer 2015 bemeje ko bashobora gutora uwo badasangiye ibyiswe ubwoko unity mu bifata mute rero navuze nti n'utubazo tuderanje bagiye babaza ibyo ndabyishimira cyane byaba byiza bikomeje bikagera ku 100%, ariko nanone mwibuke yuko tugomba gukomeza tugashiramo ingufu ariko iyo mubare 96% n'ibice 8 hafi 97% kuba bumva yuko yatora umuntu badahuje ubwoko tubwira abadukurikiye ko atari ikibazo cy'aya matora turimo ni muri rusange yego ni ibintu byiza cyane kubera ko murashaka ko Anita reka twongere dusubire kuri terrain twumve kandida Philippe Mpayimana imigabo n'imigambi arimo kugeza ku amashuri mukibagirwa ko hejuru yo kwiga umuntu agomba kugira ibikorwa ariko nababoneye igisubizo cyoroshye mitambabwira ni kuba narize amashuri nk'abafite impamyabushobozi zihanitse mu by'itangazamakuru no mu kwigisha icy'ingenzi kuri jye yego nabaye umunyamakuru igihe kirekire ndi no mu bashinze televiziyo nyarwanda icy'ingenzi ni uko mu minsi ishize nafashe n'imyaka myinshi mbategurira umushinga nkaba umushinga wo kubaka igihugu muri demokarasi guteza imbere demokarasi ariwo nabyo nakoze mu buzima bwanjye aravuga ibya demokarasi yanabigarutseho cyane muri manifesto ye ngira ngo niho twari tugeze ariko ku bumwe n'ubwiyunge bumwe n'ubwiyunge muvuga muti kuba abanyarwanda bumva bararenze ku buryo bashaka umuyobozi ubabereye batagendeye kuri ibyo yego ibyo ni ibintu bigaragaza yuko abanyarwanda turimo gutera intambwe nziza nini irebera u Rwanda bwabo bunyarwanda tuvuga ntabwo abantu baragenda babibona ko icyiza ari uko tuba abanyarwanda mu mwanya wo gukomeza twirebera mu zandererwa mu zamoko kuri njye niyo mpamvu mvuga ngo uyu mubare ujya kugera 97% urashimishije cyane baravuga uti yaba byakabaga 100%, ariko bikwiye kuba 100% kuko nanone ikidufasha nuko twibona ko turi abanyarwanda kuko nicyo gitufasha gutera imbere buriya iyo tuvuga ubunyarwanda ntabwo ari ukubera ko iryo jambo riryoshye kurusha andi ariko ni ukubera ko aricyo kizadufasha buriya umuntu arareba akavuga ati ese ninshira imbere ubwoko bimfashize gute kurusha iyo nshize imbere kuba ndi umunyarwanda iyo ubirebye usanga kuba ndi umunyarwanda ari byo biduhaye izo mbaraga gufatanya twese hamwe ntego ariko nanone nk'uko twabivuze amateka yacu yatumye tuba aho yatugejeje aho twageje ariko tukanayigiraho kugira ngo tujye imbere. Mu mwanya ambasada Joe Habineza aravuze ati gusasa inzobe muri ndi umunyarwanda hajyaho gusasa inzobe
avuze ati umunyarwanda ancien formule. Muri iki gikorwa cyane umunyarwanda cyo gusasa inzobe, cyo kugira abantu baganire bavuge kuri bya bikomere, ngira ngo na Bishop Rucyahana yigeze kuvugaho aho yari yatanze ikiganiro, uku gusasa inzobe kuroroha ntabwo koroha mukurikije urugendo n'ibiganiro mwagiye muyobora hirya no hino? Ntabwo koroha na gato. Imbogamizi biyihe? Imbogamizi ahanini iba kuba ushobora guhaguruka ukavuga uti njyewe Anita uyu munsi ndi hano, ariko nari narigishijwe ibi, numvaga kwiba ari byo bikwiye, ariko ndumva yuko nkwiye kubireka nkakomeza. Icyo ni ikintu gikomera. Ariko mu biganiro twagiye tugira, nagize amahirwe yo kuba muri izo nzego zitandukanye tugira ibiganiro. Ikintu nabonye nuko mu bayobozi biragora kurusha mu banyarwanda. Abanyarwanda bagize u Rwanda, abaturage basanzwe. Buriya ni natwe nk'abayobozi akenshi tubatera ibibazo tukabananiza gutera intambwe. Unarebye ni nayo mpamvu, ni imwe mu mpamvu yateye ko Unity Club ishingwa, kugira ngo abayobozi bajye bajya hamwe, ibibagoye kuvuga babivuge, bazashobore gutera intambwe bo bonyine bihereyeho n'ibyo bigisha iwabo mu rugo, kugira ngo bashobore kwigisha abanyarwanda. Kuko buriya icyo utemera biragora kukivuga no kugira ngo ukigishe. Niyo ubivuze buriya n'umuntu ntabwo agomba kuba yarize psychology, ariko buriya uvuga ikintu utacyemeza, hari ukuntu bikugaragaraho uburyo uba ubivuga, ntabwo uba ushobora kumvisha abantu. Ni nayo mpamvu Unity Club yashinzwe, kugira ngo abayobozi, kuko nibo bigora cyane, bashobore bonyine gushobora kubyumva, bashobore no kwigisha abandi. Ariko icyo nshaka gushimangira nuko icyo gihe cyo gusasa inzobe byarakozwe, ariko ari ibintu bigoye cyane. Ugasanga ubwa mbere hashoboye kugira umwe babiri basasa inzobe, abandi bikababera urugero rwiza. Ejo bundi mu yandi mahuriro tugize bikagenda mbese bitera intambwe. Kandi nanone nk'ukuntu twabivuze, n'ibintu byamaze imyaka myinshi, abantu bamaze imyaka myinshi cyane bigishwa. Ntabwo ari ikintu kiba cyoroshye kuva mu mutwe w'umuntu. Tunabyumva impamvu bigoye, tunabyumva impamvu tugomba gukomeza twigisha, kugira ngo abantu bakomeze gukira ibikomere bafite, bashobore gutera intambwe, kuko ntabwo biba byoroshye na gato. Ambasaderi Joseph Habineza, muri uku gusasa inzobe, hari filozofi zimwe wumvira mu mvugo za Kinyarwanda, umurenzaho wera ibijumba, kutimena inda, ibene iyo myumvire, ndetse aba ari filozofi nini ngari. N'iyi gahunda yo kugira ngo dusase inzobe, yo kugira ngo abantu babohoke, urwo rwikekwe rushire, nubwo twabonye icyegeranyo cya 93% bemeza ko nta rwikekwe, ariko kugira ngo rushire rwose niyo 7% ishire. Aha, ni munyemerere gato tujye Kirehe, twumva umukandida Paul Kagame mu migabo n'imigambi ibyo yagize arimo kugeza kubitabiriye kiriya gikorwa. Mu myaka ya mbere 2 uyu muhanda uzaba warakozwe, ari kaburimbo nziza cyane, wararangiye, kuko ubu waratangiye guhera Kagitumba kagera Kayonza no kugera ku Rusumo. Ibyo ni ukugira ngo mwebwe Kirehe n'abandi banyarwanda bose bo muri aka karere mugire ibikorwa by'amajyambere bibafasha kwiteza imbere no gukora ibateza imbere n'imiryango yanyu n'igihugu cyacu cyose. Kirehe yagiye usibye ibibazo bisanzwe yagiye ikemura, hari n'ibindi
byagiye byiyongeraho muzi ngira ngo abantu bagiye birukanwa mu gihugu duturanye bazira icyo bari cyo ngo bazira ko bafitemo amaraso y'ubunyarwanda ibyo nabyo aho tugeze ni don't touch. Reka tugaruke muri studio umukandida w'umuryango FPR Inkotanyi Paul Kagame mu karere ka Kirehe mu migabo n'imigambi mu bikorwa avuga ati mu myaka 2 iri imbere uyu muhanda ka Gitumba Rusumo uzaba wararangiye kandi waratangiye gukorwa ati kandi ibyo twagezeho ni don't touch nta kubihungabanya nta no kubisigasira igikorwa cyo kirakomeje. Tumenya amakuru kandi ko n'umukandida Frank Habineza agomba kuba yamaze kugera mu karere ka Nyaruguru twigeze kuvugana na mugenzi wacu amashusho naboneka kwa kuri televiziyo y'u Rwanda turayabereka jo nibyo twaganiraga kumwe n'ubwiyunge rero nti hari ibintu bimwe na bimwe bawumva bikiri ikibazo nubwo mugeze kuvuga ibyo gusasa inzobe byaba ikibazo ku gusasa inzobe kutimena inda n'ibindi burya wanga ukunda amateka akagukurikirana cyangwa iki ari kureba aho ibintu bigana kubera ko Cleophas biriya 1994 na mbere yaho nabaga mu Rwanda nagiye ndeba ukuntu ibintu bihinduka avuga nti umuntu wabaga hano muri 1994 akabona ukuntu u Rwanda rumeze ubu ngubu byose birashoboka ukureba bari abantu bose bagiye gushyigikira umukandida wa RPF harimo nanone abangana kuriya nigeze gucelebratinga ngo uwashinze RPF igihe ku itariki ya 30 z'ukwa cumi hari muri 90 bashuraga abantu ngo bajye kwamagana inyenzi bajye mu muhanda kare ukavuga uti abantu nibo babikoze none dore ukuntu bishimiye ubuyobozi nuko abanyarwanda n'abanyeshuri beza bariga icyangombwa n'umwarimu abarimu rero n'abayobozi iyo umuyobozi rero atamenye kwigisha neza cyangwa akavuga n'ibyo yavugaga akavuga ibintu ubona ari inyuma gusa ariko mu mutima utari ko bimeze atabyemera biragaragara ntabwo ushobora kwishisha ntabwo ushobora kwishishira ku buryo rero Unity Club izanye kugira ngo abayobozi bwabo aribo batangire bahinduke nikibona ko n'abanyarwanda muri rusange bazahinduka kandi barimo kurinda bahinduka gusa sinzobe rero uti bigenda gute gusa sinzobe ni ukwiyemera ndabwo ngo mukoza kwiyakira kwiyemera ukumva ukuri kanyere ko yatubwiye ko mu kiyobozi biba biri hard niba ngiye nkubwira yuko ko abayobozi bya bindi bajyaga bavuga mu baturage basanzwe nta kibazo ko bajyaga bavuga bati umwana ngo yabajije se ariko papa ko ibyo uvuga hariya kuri televiziyo cyangwa kuri radio bitandukanye n'ibyo tubwira hano mu rugo icyo ni ikibazo cyiza umwana wabajije umubyeyi we nabo bayobozi rero nk'ibyo nakubwiraga hari abayobozi benshi nabo bari muri ziriya mashyaka yandi ya kera ariko bose bayobotse RPF cyangwa bari mu mashyaka afatanyije na RPF ngo barimo kwamamaza umukuru wacu icyo kintu iyo ameze gutyo agahinduka bikagaragara kurya babonye ko twebwe twitwa intwararumuri ufite urumuri abantu bakakureba uyu urizimye rero abantu cyangwa rugacumba kaza umwotsi gusa nta rumuri icyo gihe biba bibaye ikibazo iyo uvuga ibyo utemera bashobora kubibona barabibona urya iminwa urya iminwa cyangwa wanavuga bakabona ko urimo kuvuga ibintu utemera ntabwo ushobora kubivuga uriya muntu mu maso ubivugishwa n'umwanya exact cyangwa bavuga ngo ni ugukorera inda arimo gukorera inda gusa nta kindi byarashize gushira ibyo nakubwiye ntabwo ari ejo bundi ariko icyo ngiye gusa nasaba kandi nifuza nuko abagiye kuza abarimo kuzamuka abazaza gutera ikirenge mu byacu bo bazaza babyemera cyane icyo gihe noneho wa muvuduko tuvuga wagendaga gutya uzagenda gutya tuzazamuka cyane kubera ko ibyo tuvuga tubyemera kandi cyo kubivuga gusa tugomba no kubikora. Ambasada Joseph Habineza 97% n'igice kimwe bavuze ko biteguye gufasha umunyarwanda ugize ikibazo batitaye ku cyari cyo muri ibyo byiswe amoko.
ubwo nuvuga ngo nka 3% mbere y'uko mufatanya mbere y'uko agira icyo akumarira abanza dukurikije icyo cyegeranyo yabanza kureba ngo urinde umuntu watekereza waba ugifite iyo myumvire uvuga ngo mfasha umuntu nabanje kumenya uwo ari we afite ibyago ki afite amahirwe yayo afite ibyago byinshi cyane ariko kubera ko imvura iguye ntago igwa ku bantu bafite ubwoko bumwe gusa igwa igihugu cyose nihaza amapfa ntago atera ku bantu bafite ubwoko bahuje ni ku banyarwanda bose cyangwa ku bantu bose bafite ibibazo kuvuga rero muzafasha umuntu ukurikije ubwoko bwe none se uzahumeka se n'umwuka wenyine wowe muhuje uzajya ugenda uvuga uti hano hari abantu ntashaka ko bahumeka njye mpumeke njyenyine nabo duhuje ubwoko ibyo ngibyo numva ni bya bintu bya ancien formule abantu bafite ibitekerezo bishaje ariko cyane bya bindi bibi cyane kubera ko aho tugeze ubu ngubu isi ni umudugudu ugize imana uba ufite umuntu muhuje ururimi muhuje umuco musangiye igihugu kugira igihugu nicyo kintu cya mbere ariko uzi kugira ngo ube nta hantu utaha ubu ngubu muri Amerika Trump arimo kuvuga ati abantu basubira iwabo ukabura aho ujya hari iki koko bihakanye ubunyarwanda bwawe ariko icyiza cy'u Rwanda rwacu ni uko turabakira umuntu wese kuba umunyarwanda si ukuvuga gusa ngo ni hari ibyiza kuvuga ntabwo ari no kuvuga ngo ni uko uturuka ku banyarwanda cyangwa iki kuba umunyarwanda ni mu bitekerezo urumva rero umuntu ugiye kuvuga ngo yafasha umuntu ngo ari uko bahuje ubwoko sinumva aho yagera ni bake cyane ariko ni abo batatu ahubwo agomba kuba baribeshye ntabwo agomba kuba batarumvise n'ikibazo neza cyangwa bashubije batasomye agomba kuba batarumvise ikibazo neza hanyuma turagana ku musozo Anita iyi myaka 7 iri imbere ugiye kuyobora u Rwanda mu bijyanye n'ubumwe n'ubwiyunge kuri mwebwe ni hehe mubona akwiye gushyira imbaraga kandi kuki hari imibare wakomeje uko muzaho uko abantu babyumva turacyafite kuri njyewe n'abo babiri n'ibice 9% bumva yuko babanza bakareba ubu uriwe ni benshi cyane uko 2 bashize kuri miliyoni zingahe turi ni umubare munini rero umukandida uzakomeza ugiye gutegeka u Rwanda mu myaka 7 tugiye gutangira agomba gukomeza akareba ibyo tumaze kugeraho uyu munsi ubumwe n'ubwiyunge agakomerezaho bigakomeza bikagera ku bantu bose twavuga ubumwe n'ubwiyunge nibibe ibya komisiyo igihugu ibishinzwe nibe ibya unit club nibibe by'abayobozi runaka bikaba iby'abanyarwanda bose aho uri nk'umunyarwanda aho waba utuye hose igihe uvugana n'abana bawe igihe uvugana n'umuturanyi igihe ugiye mu isoko guhaha kuko urumva iyo umuntu avuga gutyo ese iyo ageze mu isoko arabanza agashakisha kugira ngo ahahire kanaka imbuto oya rero nugukomeza tugashiramo ingufu kugira ngo tugere ku 100% cyane cyane ko ibyo dukora uyu munsi tutabikorera uyu munsi cyane turabikorera ejo u Rwanda tuzaraga abana bacu ruzaba rusa gute ese iyo 2 ni kuki yahaguma oya rero uzatsinda aracyafite akazi mu bumwe n'ubwiyunge ariko yubakira ku byo twagezeho uko ni byiza ni byinshi cyane akubakira kuri ibyo tugakomeza tugatera imbere Ambassador Joseph Habineza ni mwensorezaho ikibazo cya nyuma ngaruka nanone kuri ya statistique burya statistique ziravuga 25.8% muri ya Rwanda Reconciliation Barometer bavuze ko babona ingengabitekerezo ya jenoside igihari ubu nababajwe bari imbere mu gihugu ariko muzi ko no hanze ihari buri mwaka haba igikorwa cyo kwibuka ngira ngo ni naho bagiye banagaragaza ko ariho bigaragarira umwe mu bakandida yavuze ngo politike y'umwe n'ubwiyunge igipimo ntikiragera ku rugero rushimishije cyane kuba hari ikibazo cy'impunzi cyarabagaterera nzamba ariko hari naho yavuze ngo mu gihe cyo kwibuka jenoside mu gihe kigaragara bya bikorwa uyu munsi iki cy'ingengabitekerezo jenoside iyo mubona akazi kari imbere mubona kangana iki mugereranyije n'ibyegeranyo bindi ni hehe uyu muntu ugiye kuyobora u Rwanda azashyira imbaraga kuko na Anita bivuze ikintu cya mbere ni uko tutagomba gusenya ibyo twagezeho
ubumwe bw'abanyarwanda n'ubwiyunge bwabo byatwaye umwanya imyaka 23 ntabwo ari mikeya ntabwo tugomba kubishyira mu mazi tugomba kubisigasira iyo mibare rero nk'uko babivugaga ni imyumvire ya bamwe burya abantu bumva kimwe ntibumva vuba ikintu cya mbere bagomba kumenya ni uko kandi bemera nk'uko babivuze ntabwo dushobora guhindura amateka jenoside yakorewe abatutsi yarabaye uwagizemo uruhare abenshi barabyemeye basabye n'imbabazi utarabikora azapfana icyo cyaha n'uwo mutwaro ku mutima ntabwo uzigera umuvaho uriya maraso arasaba uko wabigenza kose ntabwo uzihisha yaba ari mu Rwanda yaba ari hanze noneho utarabikoze ariko abafite bene baba babikoze abavandimwe be ababyara be baramubi we nta cyakoze ariko nanone yakumva ko afite umutwaro wo kuburengera abo babikoze urumva ayo masomo rero niyo tugomba guhozaho n'uzayobora u Rwanda n'ibyo ngibyo agomba kwigisha abanyarwanda ku buryo ibyo ngibyo by'ingengabitekerezo bigenda bishira kubera ko igisekeje cyangwa ikibabaje ni ukumva umuntu yumva ko yagira amahoro ngo undi muntu atariho nyakamwe ntabwo abantu magirirane hazwi n'abantu duhuje rero ibintu byinshi nk'uko twabivuze kandi ibiduhuje n'ibidutanya harimo kabije abanyarwanda bahuye kuri 99 n'ibice 99 akantu kabatandukanye ni 0.0001 nayo yo kuvuga wenda ko bamugani ntabwo bose basa ntabwo bashaka gusaba binabaho ibyo rero ingengabitekerezo kwirwanya ni ukumisha abantu ko ntabwo uzagira amahoro ngo nukundi atariho twese tubayeho none se bariya bishe imyaka yabo bishe barayijyanye hari uzabaho urengeje imyaka 90 cyangwa akagera no kuri 95 wishe abantu 100 cyangwa wishe miliyoni ntabwo uzabaho imyaka miliyoni aho kuzahorana uwo mutwaro ku mutima wawe sinubwo ingengabitekerezo kuri iki gihe tugiye kujya muri 2020 muri viziyo yacu ya 2020 none turimo gutekereza 2050 iyo mibare ya 25 numva yuko tugomba kwimaraho yose abantu bakabana nta ngengabitekerezo ingengabitekerezo ya jenoside ingengabitekerezo kurimbura abandi ingengabitekerezo yo kumva ko abandi batabaho ahubwo turagira tuti twese tubeho kandi tubeho neza urumva burya hari za filozofi zitandukana abantu bakumva ko ngo abantu benshi ubwiye abazungu n'ibyo bajya batubwira ngo muri benshi none se ku Rwanda turi miliyoni 12 ubuhorandi bukaba miliyoni 70 kandi tujya kunganya ubuso kuki se batavuga ngo bafite ibibazo ko abahorandi ari benshi urumva kintu rero cyo nacyo byagiye bikurura ingengabitekerezo actually kumva yuko kubera ko muri benshi bamwe bagomba kuvaho cyangwa ngo ikirahure cyuzuye ngo amazi arameneka ikirahure cyuzuye ku bantu abantu ni umutungo ingengabitekerezo rero uzaza wese ku buyobozi namusaba yuko iyi barometa bavugaga nyuma ya buri mwaka tujya tureba aho bigeze ndabona yarasohokaga mu myaka 5 no gushaka ibindi yaba rwose ntuza icyegeranyo kirekana ko yakoze neza kandi kuko biragaragara kuva kuri ingengabitekerezo niyo yategekaga hari igishinzwe abanyarwanda ahuza nk'ibyo ngibyo leta yavugaga ukajya no mu isoko wa mugani cyangwa ukajya mu kabari no mu Bubiligi biracyahari ntabwo ujye ubyumva mu Bubiligi akabari kabamo kunyweramo ngo abahunze 94 akandi kabari kanyweramo abahunze 59 kandi bose bakita ngo n'ababiligi ababiligi birabura bubaho ibyo bintu rero n'ibyo ngibyo nawe tuvangira abana b'abantu kora business n'uwo ari we wese igana n'uwo ari wese buri muntu wese agira icyo yungura undi ushobora kundeba ukansuzugura ko hari ikintu wanyigiraho nanjye nkakwigiraho twese tugahurira kuri ubunyarwanda nkaba numva rero ingengabitekerezo yenda bagije ngo bita ngo ni ingengasi icyo kiza cyabo
basanze umuntu ubivuga baranamuseka nta nabwo banakumva ntubagize umukandida utinyuka kuvuga ibyo ngibyo abantu bose bahita basohoka oya bamutera amabuye ahubwo murakoze cyane reka dusoreze aha nshuti twari kumwe muri iki kiganiro twavuga ku ntambwe yatewe mu kongera kubanisha abanyarwanda ariko tugaruka ku kuvuga ngo ugiye kuyobora u Rwanda mu myaka 7 iri imbere ategerejwe n'iki mu bijyanye n'ubumwe n'ubwiyunge bw'abanyarwanda ese afite aho ahera aho guhera rero twabibonye ko abasesenguzi twari kumwe babivuze imibare irivugira ariko kandi ntabwo ari byo kujya kuryama no gusinzira akazi karacyariho kuko nubwo yaba 2% batarabyumva 1% utarabyumva 0 n'ibice ugitekereza ko kubaho ko ari uko abandi babanza kuvaho batuzayobora u Rwanda tumusabye kutazigera yemera ko iyo myumvire yakongera kwicara mu Rwanda cyangwa ikanahahagarara ngibyo rero ngayo igikorwa cyo kwiyamamaza kirakomeje twibutse abadukurikiye ko umukandida wa FPR Inkotanyi ari mu karere ka Kirehe ari bukomereze ingoma mu karere ka Ngoma aze no kugera mu karere ka Rwamagana naho yiyamamaza kandi yamamazwa hanyuma umukandida wa Green Party Habineza Frank yamamarije mu karere ka Nyaruguru ndetse na Kahuye hanyuma umukandida wigenga Philippe Mpayimana ari mu mujyi wa Kigali mu gikorwa cyo kwiyamamaza turabashimiye dushimire Anita Asimwe member wa Unity Club dushimire Ambassador Joseph Habineza member wa Unity Club tubashimire namwe abo twari kumwe na staff technique adufashije kugira ngo iki kiganiro mwe mwagikurikiye kuri radio Rwanda na televiziyo y'u Rwanda ndi Cleophas Barore igihe aho muri hose ibihe byiza icyumweru kiza kuri mwese.